Ndakwizeza ko, sibyo, ntakibuka ibyabaye. Urarwaye? Ntabwo ndwaye, ndi muzima. Ndwara se ndwara iki? Ubu urabona rero wicaranye n'umugore wawe, ateretse amabuno, aricaye, ukagira ngo njye sinari Wese umukobwa ufite nk'abandi. matoya, wowe ufite mato. Umva nkubwire, byose bizajya ku mugaragaro. Umva nkubwire, ibyo nahishe byose Ba madamu. ngiye gusuka hasi bigaragare. Iki se? Umuntu barabona kuza. Ariko bandoga iki? Ntabwo wibuka promesse wari warampaye? Mvanaho umunwa cyangwa unsohokere hano. Reka nkubwire, uwo munwa umbwira nzawumena hano muri uru rugo. Reka nkubaze. Umve, twese tuzaguhombe di. Ako njye urashaka ko Njyewe ntabwo naba umugore? Ese wabonaga njyewe ntabwo umugore ra? Reka umenye ko njye ntigeze nkukunda uko byagenda kose. Iki, ntabwo wankunze? Basi. Wambwiraga ngo ura Karibu. Mwaramutse neza mute? Ubwo kuba aya masaha we nimwaramutse. Sandrine, ni karibu. Ni karibu. Ni amahoro chérie. Umeze neza? Okay. Nta kibazo. Intebe nziza. Ubwo murakoze cyane. Hano hantu ni heza nyine, haba hari n'amafu. Wari umeze uteze? Shameze neza. Ndashima Imana. Hano hantu ni heza nyine, ndahakunda nyine. Yego. Sha urakoze. Kuri wenyine hano se ko hatuje cyane, ni amahoro? Sha ndi jyenyine. Chérie nyine yagiye mu kazi, none amasaha ageze. Cyakoze n'ibyo, usigaye ukeye. Yego. Usigaye ukeye, mana yanjye, urasa neza, uri kwisiga amavuta. Sha nasanzwe. Ariko nyine byose mbikesha Imana, na chérie aba yabigizemo uruhare. Chérie ameze neza, nanjye nyine numva mba meze neza, nta mpamvu yo kutamera neza. Ndanezerewe muri make. Ubwo byari ngombwa kwirirwa umuvuga? Birababaje. Oya, ariko nta kibazo. Okay. Ariko buriya wa mugani, iyo umuntu afite umuntu umwitaho, sha ni ukuri nyine yabuzwa n'igise kumera neza. Bimeze neza, ubwo nawe ntacyo ubaye, umeze neza. Yego. Sandrine. Harya wari uvuze gute? Eh. Cyane nyine sinzi ukuntu ibitekerezo nyine byari bigiye. Njyewe nyine meze neza nanjye, nta kibazo. Sha nyine ziba ari story ndende, ntabwo ari ngombwa, nzabikubwira ubutaha. Ariko nyine nanjye ndaho, ndashima Imana nyine. Buriya ntujya wibaza, ntujya unyibazaho ko ntajya ngusura shawe? Wowe se? Nzabwira chérie. Sha rega nyine abantu b'abasirimu muba mugoye nyine Oya, kugira ngo ntabwo upfe kubona ari ubusirimu. umwanya. Ariko nyine njyewe nyine ndakwikundira, mba numva naza kugusura. Cyane, ukuri ni karibu, ni karibu. Ariko nzabwira chérie, ari nko muri weekend natwe tugusure. Siko yabyemera we? Ntabwo wabyanga. Yego. Ya mute buriya ese ntuza hari buriya umugabo wa muraziranye cyane, mwari mwashakanye muziranye cyane? Sha ndamuzi. Yego. Niba urahazi? Yego, iwabo ndahazi, ababyeyi be turaziranye, mama N'amateka mama ye arankunda yose cyane. urayazi kuva kera? Ndabizi, aho yize, aho akora ubu, famille yiwe iranzi, nanjye ndayizi. Uzi ko twakoze mariage, ndamuzi bihagije. Uri se? Sha buriya reka rero nkubwire, buriya ntukizere umuntu 100%. Njye kwizera umugabo 100%, njya numva njyewe kuri njye bita simbizi nyine. Buriya uramwizeye cyane Egide 100%? Sha, Egide mba numva sha nta kintu ankinga, nta cyampisha. Sha, mvuze nabi se? Ko mutabura ahantu hadakinze? Ni karibu, nayo ifite umushyitsi, niyo mpamvu numva gukinga atari Nyamara ngombwa. nyamara bazagushimutsa. Egide. Ni karibu. Eh, bazagushimutsa. Mbana mbakire. Biriwe neza? Mwiriwe. Biriwe ute? Mwiriwe neza, nawe wiriwe neza? Neza. Sha, nta nyine nta kibazo. Njye meze neza. Oya. Chéri, wiriwe ute? Akazi kagenze neza? Akazi kagenze neza. Baby. Umushyitsi se yaje ryari? Umushyitsi amaze akanya. Sandrine akunda kunsura, ni inshuti yanjye. Ni inshuti ya Mutesi. Yego, ni inshuti Kenshi. yanjye. Akunda kuza hano kenshi. Ntuye hariya hirya gatoya. Ndahaza aho Amwita utuye. Sandrine. Sandrine, ibi ni chéri. Sha, nyine Amafoto ndamubona. wayabonye? Nahise mbibona nyine. Sha, ndishimye nyine kumumenya nyine, kubera ari wowe nsanzwe mbona, ntabwo we nabimenyereye nyine kuhamusanga nyine. Chéri, Bimeze randebe. nk'unaniwe. Birashimishije. Reka nkuzanire udukamambiri. Reka nzane udukamambiri. Sandrine, nturambirwe. Oya, nta kibazo. Shime muganira. Nta kibazo. Yego. Nta kibazo. Turimo ajyayo. Umva nkubwireje, umva nkubwire, uri kumva? Ushobora kuba utekereza ko, sibyo, ntakibuka ibyabaye. Urarwaye? Ntabwo ndwaye, ndi muzima. Ndwara se ndwara iki? Ubu urabona rero wicaranye n'umugore wawe, ateretse amabuno, aricaye, ukagira ngo njye sinari Wese umukobwa ufite nk'abandi. matoya, wowe ufite mato. Umva nkubwire, byose bizajya ku mugaragaro. Umva nkubwire, ibyo nahishe byose Ba madamu. ngiye gusuka hasi bigaragara. Iki se? Umuntu barabona kuza. Ariko bandoga iki? Ntabwo wibuka promesse wari warampaye? Mvanaho umunwa cyangwa usohokere hano. Reka nkubwire, uwo munwa umbwira nzawumena hano muri uru rugo. Umve, twese tuzaguhombe. Ujye wibuka amasezerano yanjye nawe, ujye uyibuka cyangwa ntabwo uyibuka? Wanyangirije ubuzima aho bigeze ubu. Nutanyitwaraho neza, nushaka ucishe bugufi. Umva, uca koba Imana ica akanzu. Umva We. nkubwire, nakubwiye ngo kumenyana Ese ubu nanjye iyo musanze abantu bimereye neza, ni ibingibi biba bibagenza? Kumenyana nanjye niwo mwaka wawe. None si ibyo namaze Sinagukundaga. guhitamo ubuzima bwanjye, we wahisemo Ibyo ubwawe. birakureba, ariko wanyangirije ubwanjye, wanteye inda. Jewe nguteye? Cyane. Akusunga akuburika ngo None? ni ubwa mbere tuvuze kuri ibi. Ibiki se? Uriya mwana ubona asa nande? Ubona asa nandera? Nese abantu ni abantu bafite basa badafite icyo Nkubwire, bapfana. ariko tubiziranye ibyo bintu. Ah. Nushaka ucishe make, komeza unyihenure, uzambona. Umugore wawe nimba ushaka ko anabimenye, reka nkubwire, amaherezo yabyo araje. Nushaka ubimubwira hakiri kare cyangwa ufate umwanzuro, ntabwo Ushaka nzashaka. mfata uwuhe sera? Tugire abagore babiri. Ikize ubwo warabyiyemeje nyine. Wowe ushaka umugabo ufite undi mugore? Bitwaye ikize? Icyo mpfa ni uko Wari ukuroza kugeza akaraba. Aramaze ubwo nyine, nimba ataranakarabye nta naho Cyangwa yarakarabye urayanywa. Nde byashoboka? Nimba ari mama wawe wandoze, ubwo nyine wumva nkubwire, njyewe Na mama umwise ndacyagukunda. umurozi. Njye ndacyagukunda. Umva, nsohokera ahangaha. Ntaho ngiye. Naje uri hano se? Ntaho ngiye. Wayigusigamo. Ugenda, ndasigarana n'umugore wawe, ariko icyo nakubwira Reka umva nkubwire. iki: cisha make rega papa. Uzi ikintu ugomba kumenya? Tuza. Ntabwo uri Imana yanjye wowe. Ntabwo ndiyo, ariko ndagira ngo byose bijye ku mugaragaro. Cisha make ahubwo ari wowe, nutanyitwaraho neza uzambona. Umuntu aba atangiye kwimerera neza, atangiye kumva Reka. atangiye gukunda. Ubwo wabonye aho mpungira. Wabonye aho mpungira, uhungira kuri Mutesi. Ubundi reka nkubaze. Iki? Tuganire. Ntabwo twakundanye, ahubwo ni Ese wowe. ubundi yakubwiye aho ntuye ubundi? Umva nkubwire, umva nkubwire. Warangiza ntabwo nari mazi, sinari muzi. Iki se? Wabimubwiye? Ngaho bimubwiye se nyine. Wabimubwiye ariko ko ufite isoni? Ngaho basi mfasha. Oya, bimubwira, ariko wabimubwiye? Hey! Mfasha ugende. Umva. Ibindi tuzabiganiraho. Cishiriza amake. Ese mu by'ukuri nicyo ushaka ko nkora aha ngaha? Nakubwiye ngo ngenda cyagukunda kandi sinzakureka, ariko ye uzi ko abagabo mwasaze. Mva mbwire ji, ndagukunda kandi nagukunze kuva kera, kandi promesses zose wampaye zose ndacyazifite hano ku mutwe wanjye papa, ntabwo nazibagiwe. Rero kingunga. Ese urashaka ko ncira ingana mfite n'umugore? Ikize? Urashaka ko Njyewe ntabwo naba umugore? Ese wabonaga njyewe ntabwo umugore ra? Reka mumenye ko njye ntigeze nkukunda uko byagenda kose. Iki? Ntabwo wankunze? Basi. Wambwiraga ngo ura Chéri, natinze. Sandrine, nizeye ko utarambiwe. Chéri yakuganirije? Sha, cyane, twaganiriye. Imana Jida ni umwana mwiza pe. Chéri, nagushira amazi muri douche n'ameza nayateguye. Sandrine, turi busangire? Nta kibazo. Rero nta kazi mfite mu rugo n'ubundi. Inkweto zireke, ndazitwara, nta kibazo. Chéri, ntutinde, turagutegereje ngo tujye ku meza. Yego. Uriya mugore ambwiye ni ibiki? Ngo amabanga. Nta mabanga se sinari kuri David. Ni amabanga ya chéri se? Ni amabanga ya famille ye? Oya, abagore bagira ayabo mbiswa, asanga ari abashaka kunsenyera. Ariko da none nabyitondera nkabanza nkabyumva, simbizi. Chéri, bite? Nsa. Uri hano? Yego, umushyitsi yagiye. Eh, wa mugore yagiye. Hari aho musanzwe muziranye? Njye n'uriya mugore se? Na Sandrine nyine mbonye abwiye ibintu sinzi, ariko nyine ntabwo mbyitayeho, ariko mbonye agiye ahindutse ukuntu, ngo ndi umwasama, ngo mwitonde, kandi njyewe namuguperezanse nk'umuntu muhuye bwa mbere, sinzi. Ibyo byonyine? Ahubwo ndashaka guhamagara, kamukoresha iyi ngiyi. Ndi kuri telefone. Ariko ndashaka ariko guhamagara. Ku meza twateguye. Reka. Ntutinde. Reka mbanze mvugishe uyu muntu. Yego. Harya bayo bayisanga, ndahita ngira ndaje nimara kumuvugisha. Nta kibazo. Iyi telefone yanjye ariko nayo ishatse wayinshagingira, yego. Ntacyo, ndaje nyishaginge. Iki kintu. Banguke. Yego. Chéri, ngo kandi nawe mbonye ahindutsemo ukuntu, witombera aharengeye, simbizi da, ndabona bitangiye kunyobera hakiri kare. Igihe agiye kwitaba telefone, ndabona n'indi bayihamagaye, n'indi umuhamagaye. Imana, mu izina rya Yesu! None se nimero si ya Sandrine? Nimero ya Sandrine muri telefone? Oya, reka ntavaho nibeshye. Yesu Kirisito! Sandrine nimero ye muri telefone ya chéri? Impossible! Mwana we, kumbe chéri ariho aranshuka. Ndetse ndebe ngo yego, Mana yanjye, ngo ndagira ngo nkumenyeshe ko amabanga yose igihe kigeze ngo ajye hanze. Izina rya Yesu. Ibyo twakoze, ubuhemu bwawe, kuntesha igihe. Yego Mana, baraziranye kuri uru rwego? Ngo umwana? Oya, umwana ndiho ndera jyenyine, wicaye n'uwo mugore muranezerewe, naho jyewe ndiho ndateseka n'umwana wawe. Ndagira ngo nkumenyeshe ko uwo mugore, ngo iki? Ngo n'ubuzima bwahasigara. Ariko abagabo we! Ubu chéri akaba afite message nk'iyi. Mana we, Mana we, Mana we, Mana! Ibi ni ibiki ntangiye? Ibi ni ibiki koko? Mu mezi 2 ntabwo ndiho mbyumva. Sandrine ukuntu yajyaga anyereka ko ari inshuti yanjye, chéri akanyereka ko ari umwizerwa. Mana, ubu umuntu azizere nde koko? Ubu umuntu azizere nde? Sandrine, chéri, oya, ngo umwana bwanahasiga n'ubuzima. Ubu se nkora iki? Mpamagare marraine se? Mpamagare mama? Biranca gusa, mbimubaze ncece. Chéri, kutarancomekera? Sorry chéri, sorry, nari Akazi barampamagaye byihutirwa. Meze neza? Meze neza. Bambeshye, nanakuzi. Bimeze neza. Meze neza? Aya, wimbeshye erega, ndakuzi. Nanarwaye rero ubu, wimbeshye. Pole. N'ibi ngibi bakwiye icyo bigiyemo. Wowe ko wabimpishe? Kubera iki wagiye Ko muri ibi? wabimpishe umbwira ngo uri umwizerwa kuri jyewe? Chéri, niki niki? Ntabwo twicaye tukavuga ngo tubwizanye ukuri? Ko icyo wampishe ikintu gikomeye nk'icyo, nkajya nirirwa nsekera umuntu nzi ngo ni inshuti, ngo ni umuturanyi. Chéri, uribuka yicaye hano ndihomba perezantana, nagiye hariya mu cyumba ngiye kukuzanira kamambiri, numva murasa nk'abatongana, ahubwo uretse ko nabyirengagije kubw'icyizere nari naraguhaye. Ntabwo nari nzi ko byagera ku rwego umuntu akubwira ngo yamvutse ubuzima, ukabimpisha. Chéri, ibintu numvaga ari ibintu biranga bidafite icyo bihinduye. Ukumva ari ibintu bidafite icyo bihinduye ku buzima bw'umuntu, ku buzima bw'umuntu. Ugenda nseka n'umuntu ngo tujyane ku meza, tugire gute, nza nkabasigana. Basi wumvaga ubimbwiye byahinduraho iki ku mubano wanjye nawe? Narabikubwiye, ndagukunda n'umutima wanjye wose. Kubera icyo wafashe umwanzuro wo kumpisha ikintu gikomeye nk'iki, kugeza ubwo ufite n'umwana, mufitanye umwana n'uwawe? Ngira umwana? None biyanditse ni ibiki? Ngo ariho arasitaragoringa ngo arere umwana wenyine, ngo nawe ngo uriho urera umugore wawe. Shinda umwana, umuntu umwana waje kurera, ni urwo rwego mumfatamo. Wikwigira gutyo, wikwifata gutyo. Ego, ukumbwire, umbwize ukuri, kubera icyo wampishe ikintu gikomeye kuri runo rwego? Kuki wa munsi wamusangaga hano utigeze umbwiza ukuri, ngo umbwire ngo dusanzwe tuziranye na Sandrine? Uriya munsi akiza, narabibonye uburyo aguhoberamo, ndirengagiza kubw'icyizere nari ngufitiye. Kabiri, ndabumva musa nk'abashwana, ndirengagiza. Gatatu, ambwira ibintu ngo ndi umwasama, ngo ndi iki, sinzi, ndaceceka. Byose nabiterwaga n'icyizere nari ngufitiye. Kumbe wowe ufite ibintu uriho unkinga. Njya akambwira ngo amabanga ntazi, nkashakira ku ishuri, nkashakira he, kumbe ibintu wimbwiza ukuri. Sora, ariko umbabarire ahari ndivanze, nkwiciye mudu wari ugiye mu kazi. Gusa umenye ko ntishimye, ntabwo kino kintu kinejeje umutima wanjye. Wari kumbwiza ukuri. Kuba warigeze gukundanaho ntabwo ari ikosa, ariko ikosa ni iri ngiri wakoze, kugeza ubwo mbana n'umwanzi igihe ntabizi. Araza ninura ukuntu ngo ndasa neza, ngo arabona amafoto, njye nkagira ngo ni inshuti, kumbe kiriho. Bitewe n'iki? Mbwira, ndakumva. Basi nkubwire, uranyumva? Ndakumva. Nkubwire ukuri kose kuva ku itangiriro kugeza uyu munsi? Mbwira ukuri kwawe n'uriya mugore. Basi wumva hari ahantu ukimufite ku buryo ushobora kumva ko wabinkinga wenda? Erega nta n'icyo ngukinga, nta kintu gihari. Utabimbwiye kugeza ubwo ngwa ku ma message angana gutyo? Kuki utabimbwiye kugeza ubwo umugore aza mbona yigira ukuntu, andeba ukuntu? Yumva neza, uyu munsi ugiye Nta n'igihe ntigeze nkumva, nta n'igihe ntashatse kukumva, ahubwo wowe niwe washatse kuzana ibibazo. Baririrwa bamvugiraho, kumbe ntabizi. Basi se. Haraza mbaza ko nta kantu, kudacira, kutagira gute, kumbaza impamvu. Uriya mugore ameze nk'umusazi, icyo ni kimwe. Uriya mugore kuva Basi nizere ko ibi mbonye atari ko kuri, nizere ko nta mwana mufitanye, nizere ko nta rukundo rugihari, ngo aracyagukunda, aracyagize gute. We nizere ko basi utakimukunda. Nguhe ikimenyetso cya mbere: ntabwo wabonye uko yampobeye? Nabibonye. Ntabwo wabonye uko Ubundi namwishyuye? ushobora kuba wamusunitse kubera ko wambonaga. Ese uranyizera wowe? Nari nsanzwe nkwizera, ariko havuyeho rimwe. Hasigaye. Gerageza nibura iryo rimwe urisubizeho. Njye nta gihe, igihe cyose namye mbikubwira ngo niba hari ibanga ufite rimbwire, kuko nanjye ntacyo ntakubwiye. Icyo uzamenya ntakubwiye kizaba ari amatiku, ariko njye mbonye ibimenyetso. Erega icyo ugomba kumenya ku bagabo, chéri wanjye, ntabwo tuvuga buri kantu kose, buri kantu kose, buri Ariko kantu chéri, kose, buri kantu none se kose. nka buriya ko waje ukadusangana, iyo uza ugasanga wenda namuzaniye nk'akaji akandoga, ese anteye icyuma, ese angambaniye, kuki byose utabitekerezaho? Nanjye igihe ninjiraga hano ngasanga mwicaranye, nkabwira ngo kuki utashyizeho uba utakinze, mba mfite impungenge ko uriya mugore hari ikindi gihe nigeze kumubona muri iyi karitsiye, ariko numva Akunda ko kuza hano. Nta nubwo njye nari nzi ko atuye inaha ngaha. Atuye inaha. No mu Akunda byo kuza namubajije, aha. namubajije. Nari namubwiye ko tuzamusura jye nawe. Nsura iki? Nsura uriya murozi? Musuramo iki? Njyewe ndasura iriya nshenzikazi, ndamusuramo iki ngewe? Chéri, nizere ko byarangiye. Basi mbyizere uko, nyemerera tubane nawe uko nguko, ariko Icya mbere ugomba nizere kumenya, ko nta kintu. Njyewe ngiye ku kazi, sibyo? Urabizi nakuzanye ahangaha, ndibaza mu simbizi. Oya, wibura icyo umbwira, wibura icyo umbwira, tubiganireho. Cyangwa se nkure kubanza ujye mu kazi. Umbabarire kuba nahise mushyira muri iyo Nako sinzi niba mood. nagakora. Nta mwana mfitanye n'uriya mugore. Gukundanaho twakundanyeho. Ndakumva, komeza, ndakumva. Mwakundanyeho ariko nta mwana. Cyo ni hatari. Kuba narakundanye nawe ndabyemera. Sorry basi. Sibyo? Sorry kuba nkubwiye Ntega amatwi nabi. unyumve. Ndakumva. Kuba narakundanye nawe ndabyemera, kandi ahahise hanjye ntabwo ari ikosa nazira. Icyo ugomba kwizera cya nyacyo ni uko nta mwana afitanye n'uriya mugore. Umwana yari uw'umushuti wanjye, ariko kubera ko yari azi ko yegewe dukunda. Erega uriya mugore yari indangare kuva na kera, kugeza aho nabonye ko abyaranye na mugenzi wanjye, ndavuga ngo ntabwo ari umugore w'inzozi zanjye nashyira mu rugo pe. Umbabarire, unyihanganire, ndakwinginze. Nta kibazo. Byafata igihe kinini kuko ako kazi bari bampamagaye, hari ibintu ngo ngomba gushyira ku murongo. Reka mfate igihe cyanjye gitoya simbukireyo, sibyo? Ningaruka, ningaruka ndicara nkubwira akantu ku kandi. Ndahamya ko aricyo kintu ahari twari tutaravugaho, sibyo? Yenda igihe cyari iki kugira ngo kimenye, ariko usigarane umutima utuje, usigarane amahoro mu mutima. Nta kintu kidasanzwe mfitanye n'uriya mugore. Ndakwizeye. Reka ngende rero, reka ngende nitegure ngereyo, sibyo? Genda, nta kibazo, imyenda nayiteguye. Hanyuma wumve utuje. Nawe ukore wiyiteho, ntugire ikibazo, kandi wumve ko nkwizeye, nkwizeye kurusha uko nizeye Sandrine. Ntabwo ari twese wita nanjye unjyana aho ngaho. Kandi sorry niba nkubwiye nabi, gusabye imbabazi. Yamushenze ngo ni Sandrine, ariko buri sorry. Nzaba ndeba. Ko noneho wa mugore yagiye hera ko mbona ntawe uraha. Umve, uyu munsi ninjye nawe nasohoke saze hano. Mutesi wina hano. Sandri, wiriwe. Cyane rwose nagarutse. Wiriwe. Ndashaka kubwiza ukuri kw'ibintu naciye hejuru utamenye. Kurenze ko ibyo bindi bazizumbwe ejo nse ngo amabanga. Gira se ngo amabanga harayo nakubwiye. Icara hasi nkubwire amabanga utazi wowe. Mba mbona uri n'umwasama by the way. Reka nkubwire. Yambwire mpagaze ndakumva. Reka icara nkubwire, ariko wakwicara ariko ko ushaka kukubwira. Ngo nkubwire madame. Mwicaye ngaho. Utaruzi nicyo nje kukubwira. Nkubwire amakuru. Njyewe nigeze nkundana n'umugabo wawe. Uri kubyumva? Kuri ibyo turakundana, antera inda, njyaramo umwana. Uri kubyumva? Ashaka ibintu, azana ibintu byo kumwihakana. Turi kumvikana? Amasezerano yose yari yaransezeranyije, sibyo? Uyu munsi ndashaka ko yasohoza. Nkubone rero wicaye aha ngaha wateretse amabuno muri uru rugo, ngo ugire ngo uru rugo rwagombaga kuba urwanjye. Uri kubyumva neza? Kandi ushobora kwibaza ngo twarasezeranye ntago nta cyabihindura, uramaze. Ariko Ejide ndacyamureba hariya, kandi nanjye ndacyamukeneye. Sandrine wowe najyaga mbona cyane niki. Umva rero nkubwiza umuntu wese agira impande ebyiri mama. Umva nanjye nkubwiza. Vuga, mbwira. Wivugiye wivugira ingingo zose zigutsinda. Iki uru rugo ni urwanjye, ndi umugore w'isezerano. Ariko twarabyaranye. Ese ubwiwe n'iki ubundi kuzabyara? Ubibwiwe n'iki? Ngiye dufitanye umwana ma. Wese ubwirwa n'iki karuba? Atari uwe se ni wowe ubizi. Kandi ninde umenya nyina w'umwana? Ise w'umwana se. Ise w'umwana, sorry. Umva nkubwiza ukuri inshuti yanjye. Kuba wabyarana na Ejide ntabwo ari ikibazo. Nanjye nashakaga umugabo ubyara, ntabwo nashakaga ingumba. Urakoze cyane. Ubwo rero yaradutunga twembi. Abadutungira he? None hehe ngwiki, reka nkubwire. Ubundi wowe mba mbona ntazi ibyawe. Uru rugo ngomba kurubamo. Uko byagenda kose ngomba kurubamo. Iki ajya kurunzanamo yarakuze, mwamenyanye mbere yanjye cyane. Hari ibyo rero yakubuzeho. Umva nkubwire. Ambonaho. Nta kintu yigeze amburaho, wabyumvise neza? Nta kintu na kimwe yambuze. Iyo asanga. Reka nkubwire, nta kintu yambuze. Sandrine. Uyu munsi njye nawe urarusohokamo ndusigaremo, cyangwa nkwice nanone twese dupfe. Sandrine, Ntabwo bishoboka. Uzi ikosa uriho ukora? Irihe kosa? Uze Jide. Njyewe nkunda Yinjiye hariya. Jide, ndamukunda. Uramaze. Ndamukunda. Reka nkubwire, ndakwica. Sandrine. Ndakwica. Hajya wambwiye ngo ufite uruhande rubi. Ndakwica, twese tumuhombe nanone ndakwica, ntabwo byemera. Sandrine, calm down. Ndamukunda Jide, ndamukunda, ntabwo nacika. Chéri. Ni wowe nanashakaga. Ushaka Ni wowe nanashakaga. Ushaka iki? Iki se? Sandrine, ushaka iki? Uyu mugore ni umusazi. Ntabwo ndi umusazi. Icaye. Ntabwo ndi Tuza. umusazi. Tuza. Ntibiwanzanye. Yicarire, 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 mwihorere. Ntabwo ndi Yicarire. umusazi. Reba ukuntu anize. Iki se? Madamu, ufite ikihe kibazo? Nta kibazo mfite. Ikibazo mfite Sandrine, ufite ikihe ni kibazo? amasezerano yanjye nawe, twarakundanye, urabizi. Chéri, musohoke. Sohoka ntuzagende. Si hariya winjiriye? Kingura nkureba vuba. Injira, sohokera hariya, hariya. Ntabwo birangiriye. Sohokera hariya. Ntabwo birangiriye. Sohoka, hariya. Nze niba n'ibyatsi bibaho ndabihinga. Genda, sohoka. Chéri, mwihorere. Urantera iwanjye jyewe, urantera iwanjye, nta rusoni. Uzagaruka ako gahanga nzagukuramo tubiri. Mwihorere. Ako ni agasuzuguro. Sandirine se, Sandirine, ukantera iwanjye wowe? Chéri, genda hariya, yicare hariya. Ngwino, mwihorere. Imbabarire. Chéri, mwihorere.